Karyuma, tugende. Tujye neza none. Kuvumba kwa Kirindazi. Bapfushije se? Sha, ntugatebye, ni Noheli. Ariko nawe uri kwijijisha, ndabizi ko ubizi. Nanjye nari mfite ahantu naraririye uyu munsi ndi burya ipura saa sita. Noneho reka nkubwire, hari ahantu bari bwite umwana izina. Kandi nanetse nsanga haraba hari fanta, ibiryo, igitoki, umubare w'ibiryo utabara. Reka reka. Ubu njyewe nagiye kwa Kirindazi, ntiwamagarika do, ndatsitaye, sinigeze ndeba ku kano nimba havuye n'igisebe. None se waretse tugahitamo hamwe aho turi bujyane twese? Ako kantu kabasaba kurusha ibindi byose. Ubu tugiye kwande? Kwa Kirindazi. Wowe icyo utumva ni iki? Uriya mugabo rwose araniyubashye, uko bisa kose arabiduha twihaze. Ahubwo genda ukubitemo akanda kenda, ndabona uri gusa nk'umusazi batabiduha. Imyenda yanjye irameshera, ariko ntabwo nabura n'agashati cyangwa agapira nkubitamo. Wowe gahunda ni iyi, iminota 2 nkubone hano, duhite tumanuka. Twagiye vuba vuba. Nagiye, nagiye. Nari nkusize wari unuze. Neza. Umuheto nibagiwe no kwambara bogisi, ariko twakomeza. Wambaye neza. Barabiduha, ni ukuri, ni ukuri. Umumeya. Do. Nagatiye, ni ukuri ndavuga. Arahera hehe hatwima ibiryo? Yatwera, yatwima ibiryo. Naho ubundi twazinutse, ndatirimutse ndakira. Naho ubundi patoro rero, ikintu twari tuje nyine, patoro w'aha ngaha yadutumiye, nubwo twatinze nyine, ariko murihangana. Kandi ari jye patoro. Harya n'uyu batubwiye Akwe- uw'amarinete wambara inkweto. Yabaye inzobe, yabaye inzobe, cyaturangiye, cyaturangiye. Wabaye Nabi mwiza. sha, ngo ni igikarasha. Yabaye mwiza patoro, ubundi yasaga nabi, ariko yabaye mwiza. Yabaye mwiza, yabaye mwiza ahubwo. Rwose ntugire impungenge, buriya abapatoro babanza kugorana. Oya, baraduha. Nyuma bakaza kwemera. Baremera mu kanya. Barabona twava hano tutariye umuceri. Reka reka. Tutari Reka. gutema ko mutagira umucora, uraje ukandagira abantu ujya he? Wese mwashinze. Wasanga kije kuvumba. Reka do, umuntu arazinduka bakamwicaza akakaza Nibyo bibonekeza. Urajya icazwa ngo ataguca, ataguca. Yancaho. Ataguca. Ntabwo yancaho rwose. Twazindutse. Mwashinze indi bangaze, muzi ko hano ari mu kibanza cy'iwanyu, muveho vuba n'iciro mwana. Kobwa ni ikinzi. Umva sha, wari bwabona umuntu nakubise urusigewe? Umva sha, nitwa Karyunguri, nitwa Karyunguri, nta muntu ajya amenya hano ni kwa bosi. Kimena amabinga ije kuvumba ikintu nticyatumiwe, kirihuza avuna umuheto. Ariko ibi ni ibiki koko? Muraho neza. Mwari mumeze neza? Niwe twari dutegereje, niwe twari dutegereje. Karibu, nta kibazo. Mwebwe muba mwicaye, nta kibazo, nta kibazo, turabaha. Ariko natwe twa Turabaha, oya, muba mwicaye aho ngaho, turabaha, nta kibazo. Nimuhangayike. Bikurikirane bidashira bose, bidashira. Ibiryo birahari we. Kuki utari wakira abashyitsi? Uri kubona batahageze koko? Erega nari nzi ko amasaha ataragera batarahagera. Ariko mu bigaragara iyi noheri iraryoshye. Chéri, imeze neza rwose, nta kibazo. Urabona iyi noheri ni nziza cyane kuko umwana Yesu yatuvukiye. Rero madamu, ndi kugira ngo ubikurikirane vuba vuba, abashyitsi batarambirwa. Mutware, reka ngende njye kubizana, ndabona amasaha yagiye. Wumvisha ko wamutumye ibiryo? Nabyumvishe rwose, ahubwo tumutakitinge tubimwake. Aho waba ugaragaje, ahubwo nazanye amavoka aho gacwaho. Oya, n'agasenda nanjye nakazanye. Akira we. Ubwo urusenda ndaguha, ndakwibuka, udahangayika, ni umutsima. Ni umutsima, ndabizi, sizo kwa Yeremiya. Kwa Yeremiya munsi y'igiti niho Wajyaga nazitoye. tujya kuziba se? Twagiye kuragira. Ubonye icyo isazi yarikoze? Yari irikozemo neza neza. Rwose bosi, utagira ngo hari ikindi, twari tubonye bigiye kumeneka. Ntabwo ari umutima mubi, twari tubonye tsikiye. Utaza kugira ngo ni inda nini pe. Ntabwo ari inda nini. Ntabwo ari inda nini rwose. Ahubwo bosi bakuzaniye agasenda, bakuzaniye agasenda. Ese burya sha, navoka mwari mwazizaniye? Cyane rwose, cyane rwose. Inkuru numvishije y'urusenda se yo imeze? Navuze ati se bosi aramutse ariye nta rusenda ndamuzanira. Ese Ubundi baravuga ngo intore yishakira inzira. Ubwo rero bashyitsi beza, mwebwe mwihangane, uyu munsi ni kuri noheri, ibiryo birahari, ariko ni ubwa mbere mbonye abantu bavumba noheri. Iryo jambo. Ibiryo birahari. Iryo ni ryo ryonyine twashaka. Ntimugire ikibazo. Wikigora, wikigora bosi, wikigora. Sawa, mutegereze. No. Nacyo bagira bakizibye amatwi, ntabwo kiri kumva. Ni ubusambo, ni ubusambo. Akantu ndagikubitiwe nibwo kiri bwumva. Nta kibazo, nta kibazo, ibyo ni utwo mwuga. Se chérie, ha watetse neza uyu munsi rwose. Umva, Chérie. Ni biraryoshye ukuri watetse, mugabo wanjye. ni ukuri watetse neza. Umushyitsi, uri kumva ibi biryo umugore wanjye aba yateguye se bimeze bite? Biraryoshye. Erega iyo Yesu yatuvukiye nta cyatuma ibiryo bitamera neza. None se madamu, bariya abantu bicaye hariya nta bintu by'ibyombo mwaba mutogeje ngo mugende mu bibahe babe babyoza mu gihe twebwe turi kwiyakira? Erega ibyo abashyitsi baririyeho birahari, ntabwo turabyoza. Reka njye kubireba kugira ngo baze babitunganye. Ibirya twabikoreye. Udusheri, ndabona ibyombo mwabisoje kubyoza. Gashirira amenyo. Kiratwima ibiryo none nacyo kika. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi kamungu. Rwose mabuja, nari mbibwiye iki? Mwakoze kutwakira, twashimye, ni ukuri twaryohewe kandi Imana ibahe umugisha. Nta kibazo, ariko nubwo ibiryo bidushiriyeho, ariko mu buzima busanzwe yewe hano ku munsi mukuru tugomba gusabana, tukarya, tukizihirwa, kuko umwami Yesu aba yatuvukiye. Jewe buriya amagambo yose ahurutse, nta kindi kintu nigeze numvisha, nta kantu nawe numvisha urakumvishije ngo ibiryo ngo bibashiriyeho. Urumva ingegera ngo ibiryo bidushiriyeho. Byakumvikana rwose. Hanyuma nkashaka Cyane, ntabwo byakumvikana. Iwacu ntabwo bigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Abasa salamu. Salama mashini ni uruganda rukora amabati, kandi uzasuhuze nyoko. Ah, merci. Merisi, nimukenera uzamusange kuri Jinizi Comedy, kandi ujye umenyera nyoko.